Mama, mama, mama ninde, mama ninde? Ese kuki wagiye mama? Ese kuki wansize? Mama, mama, mama ninde, mama ninde? Kandi nicaye mbe njya ndaza kugaburira abana. 愛してるより愛してることを伝える言葉がないのはきっと言葉に頼らずあなたの。 Fabu, ko mbona waguye agacuho, iri joro ryakugendekeye ritera? Rege iri joro rya mbere ryiza, umva cyane akazi kose ngewe ndabasha, ndabona ukuntu yaguye agacuho. Ahoraga n'iki? Ariko se wowe Niweho ryabereye ryiza, naraye numva ariko ntarabuze icyo naretsa. Indwara si ikintu. Ndabasha, wumve ko akazi kose nagasubira, nta nubwo nawe namuteye ndada, uzi ko njyewe nakoreye aho. Wakoreye aho? Kandi habe no gushyira ku ruhande. Ubwo wayimucometse da. Nose gutera inda bisaba iki? Ariko nta kibazo, ntuzi ko byaryoheye. Ugiye kurera, ugiye kubyara umutara. Byaryoheye nakomereje. Ubwo nyine wabaye umutezi w'inda none se. Ariko mu rugo nta nubwo tujya dutera ku ruhande, nimo ndani. Murahamya? Ku ruhande. Byaranyinaniriye da, mba niyumvira gusa. Ariko ushobora kuba urwaye kuko nagukomakomaga ngo ugerageze. Nabona wapi? Ahora n'iki ko kangaga kweguka nkanga kwirirwa ndebara. Ndabona kangutse. Ariko Fabrice ndakora akazi, ubona akazi Fabrice ngiye mba nakoze imana. Gusa aha ngaha ndiniye. Nihe? Ko numva naniwe cyane. Wararanye umunaniro se? Ndananiwe cyane. Ryama uruhuke. Ariko wanshimishije. None se aha ngaha ni i Kigali. I Kigali? Ufite ibibazo. I Kigali yose? Ntabwo ariho. Ni hafi yaho. Mbese simperuka mugiye kunyobora inzira iri bunjyaneyo, byagenze bite? Ese ko bwari bwije nyine wabanje kuruhuka. Muhitamo se kuza kunkorera ibi bintu bibi mundaza mu nzu yanyu? Ibiki twagukoreye? Cyokoza mwakoze nta kundi, ubu se uramutse wanteye inda nabigenza nte? Cyokoza njye nkanjye Fabrice ni ndani. Ngo ni Fabrice? Oya. Cyokoza mwampemukiye. Wishyira sindi umutezi w'inda. Ntabwo se wowe umuntu aba yarangiza mukamuyobora mu nzira ijya iwanyu, ubu se aha ngaha niho mwanzanye. Cyokoza Imana iza. Yego twabikoze twese, ariko wowe nabonaga ari ntugahita uvaho. Ndirwariye. Umva mu isaha n'igice. Niyo mpamvu mfite umunaniro ukabije mwandaye, ariko muri abana babi gusa, Imana izabibabaza. Uruburi. Ko maze kurya abana banjye bataraza, kuko Johan ubu ngubu byagenze bite? Ese imodoka iri bwagiye kiye kubazana ntabwo iraza? Kambe ntegerejeho gake wenda baraba bahageze, ariko ndumva mfite igishyika. Ubuse koko umwana wanjye Johanna ndamenya noneho yatinze akora iki? Oya nakose umwana wanjye we nataye mu cyaro, we ndamenya amezi ate koko? Ese ndanamukumbuye, ubuse ubu nzamenya ahubwo asa nangana ate? Yewe reka ndebe telefone imenye amakuru ya Johanna. 愛してるより愛してることを伝える言葉がないのはきっと。 Umva muko dusohokere ahubwo nimba ari ibyo utangiye tuvire mu nzu. Nagira tuvira aha none se bwakeye twagucumbikiye, ubufasha twaguhaye wariye, wanyweye ji, waryamye ku buriri utishyuye, ubundi roji nangaye bakwishyuje wabona yo kwishyura. None si ibyo bya rodi ndabizi. Rodi se rodi karumwa ikakajiji nako mu cyaro twakugira ameza twagucumbiki ushatse wakigendera. Yaryaga ariko se umuhanda ujya i Kigali n'ubu dufashe ugende atajyana umenya ko ari ishyano twararanye mu nzu we. Wagira ngo umuseke kavuyemo. Sohoka genda. Umugore si ubugore, ubugome ubugome nyabaki. Akira aka gakofi cyo kuza ndagakunda uzakanyibukire. Dore umuhanda ugenda, dore genda genda hoshi ndagerayo amajyano y'iki senyeka genda hoshi twigire mu nzu mwana. Uriya ni indaya y'icyaro. Nifite n'umunaniro. Ese ubwo naniho nta n'ikintu wakoze mwana? Sinahise ndi kumva ibyo mwari murimo munesha. Njyewe nari mfite modo. Umwana arabikora nawe. Ubu Fabrice njyewe ahubwo mwana wowe urarwaye, ahubwo reka murangire umuvuzi kuko biranabyo. Ukajya kubyuka akakongera. Biranabyo ngiye Fabrice. Umuvuzi wa wundi ukora buri kantu. Ngakira siraye nkajya mbasha. Ahubwo ukajya ubemeza none. Zikangira. Hariya hari umupfumu. Umupfumu? Arakuvura gutyo gusa. Nose kubikora cyane nawe niwe wakuvuye. Njyewe yamuzo nanjye byari byaranze. Nanjye ndajyayo niba ariwe wakuvuye ndajyayo. Ariko nubwo byari byaranze nagira aho gaho gakeya. Kuko nabonye ukabije pe kwegama ugahita uvaho. Ndajyayo yamvura se iwe kukuvura gusa ako kanya ikaka kiracyana wariye wenyine nanjye nagiraga ameze. Ese njyewe ntibyagutera kurwara. Ngezayo uri ikiremba pe, ari uri ikiremba. Ngezayo ni hafi hano se vuba tugende. Umva urayafite ubuzi bw'iki gihe reka da. Nimubwira none se ninjye wa mbere yaravuye yagucaye n'abantu avura. Vuba tugende murivugane kuko nta biciragira. Uraza wowe mukavugana gusa. Gusa uramerekeza ungeze ndakugezayo njyewe ndemera mu bapfumu pe. Ibintu mara nkumva ndaryohewe nababaye kuba utakozeho. Njye byaranze. Vuba tugende njye mva none se urabona akanyamuneza mfite do. Turagenda umujinya uburakari. Wowe tugera kugera ku byishimo bikongera none arebaga nka guseka nkavuga ati se n'umuhungu wanjye none numvaga ariko urarwaye pe. Ndarwaye ariko ni inserereza mwana. Urarwaye winserereza cyo kuzihangane rwose ihangane. Indwara ndwaye ni iy'abagabo nabyo inserereza rwose. Wiriwe neza mwana wa makuru. Oh, watinze hese? Makuru se. Ngaho wicara tuganire. Amasomo yagenze neza. None se ko mwatinze habaye iki ku ishuri? Twari tukiri kwiga. Yego. Yewe nari nagize ubwoba yuko haba hari icyababayeho. Mu ishuri uragerageza. Maze uzige neza uzatsinde, kandi nutsinda nzakugurira akantu, sibyo? Uzi ko baduhaye umukoro wo mu rugo? Yego. Kandi batwigishije no gusoma. Oh, ni byiza. Barabigisha ikinyabupfura. Maze rero reka nze ugenda ujya kwiyambura, nze njye kukuzanira ibyo kurya, urasanga maze kugutegurira ameza, kandi na dada ari hafi kuhagera, sibyo? Twatinze, reka mfate imyenda twambare tugende ugeze kuri uwo muganga. Nibyo rwose, kuko ibyo bintu rwose urarwaye, reka rwose winzerereza, ndi kuba ndwaye, ndabihangane, ihangane rwose, ihangane. Ariko wumve ko bigiye gukemuka, mfite icyizere cyo gukira. Wumve ko ngiye kukugeza ku muvuzi agahita akuvura rwose. W'umupfumu arakuvura pe, arapfumagurira itenyira neza. Umupfumu abikora neza, uzahita unabona umugore, kuko ibyo bintu ntabwo byatuma ushaka. Kurya nzabajya mbasha nk'isaha yose kuko wabikoraga. Imwe se twagiye, twigendere, twagiye hariya rwose, hariya hepfo ntabwo ari kure, vuba tugende. Turanaturanye mbese, byaba se ari kure? Tubana n'abapfumu tutaba, ariko ubwo ari umuganga niwe muntu mwebwe mwigize barokore. Wowe vuba tugende, urwaye basi mbabarira, naguserereza ariko ihangane. Ariko urarwaye. Ndarwaye ariko kunserereza. Vuba tugende rwose, ngiye mpakugeze, ndahakugeze, ndahakugeza rwose. Tugende do. Ni hariya hepfo. Yarambiwe n'urugendo ariko si turageraho ryari? Tugiye kuhagera wirambira. Hajya umugabo uba hariya hepfo witwa Sebanani, ntabwo umuzi? Sebanani ndamuzi. Hirya yaho gato, rero hirya yaho gato. Ukuntu ku ruhande. Nari ntarajyayo. Yewe numvise uvuga agashyamba, ahubwo nkagira ngo urahazi. Uwo muremure nta hepfo ntabwo ari ni metero nyinshi aha ngaha. Birababaza cyane umuntu utabirimo neza, birababaza ariko ngo biraryoha, sinarabikora nabi. Umugore mujyaho rwose ukishimisha, nawe bikamureba. Nabonye ruguru no kugawutanga nabonye utanga n'ibi na telefone nayo nayirekuye ku ndindagizi utanazi tware mu nzara rwose byakuryohera gute? Yararyoshye wa mugabo byihuse. Niba ni ikintu kiryoha nibyo ufite mudu yawe uragenda nakurangiza niba uzura umata kuko rwagaburiwe neza. Byanshimishije birongera biranshimisha, wumve ko ari ikintu cyanshimishije. Gusa uyu munsi ndaryara, turarya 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 turarya. Abakurambere bacu muri hehe, muri hehe? Banze muvuge numve, mumvugishe, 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 mumvugishe. Hari umuntu ugiye kuza, ndimo ndamureba, ni umusore, ndimo ndamwumva mu mitsi no mu misokoro. Banze mahagangahure. Shabuka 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 shabuka. Iterambere ryageze hafi. Sesa ubundi ndamvura nkajya mpora mbishaka nkamera nk'isake nzabikura. Boneza abagore barabuzuriya wamenya twamukumeza ku muhanda. Baragushyigikiye nagufashije nakuzaniye abagore ukarara wikorera. None se wowe wazize uburwayi bwawe humura wowe indwara ariko urajya kanyire koko. Dore ni hano. Reka nkire. Ariko njye nkora akazi n'abandi. Dore ni hano kuri aka gashyamba humura. Dore hantu rero tugiye kuhagera. Dore ni aha ngaha kuri aka gashyamba. Ndumva mfite ubwoba. Sharashara. Unwabamuka bintera ubwoba. Dore ngaha ngaha. Tujyane. Wowe genda. Oya. Ndimo ndaryumva. Ngende ndemera murinde. Sokoro. Ahari urahita wikata. Byakunze. Oya nta kibazo. Utansiga. Ntabwo nkusiga genda nta kibazo ntabwo nkusiga. Dore naho ngaho gutya. Genda kurinda ndakurinda. Genda ndakurinde. Ndakurinda ntugire ikibazo. Anatahani no mu bikingo. Ese uyu muntu yakurira. Icyizere nabi.